Se Nsatu. Iminsi myinshi tuburanye. Twaraburanye kabisa. Kumpamagara se? Phone yanjye yarapfuye wangu. Ushaka n'ukira se, ugahamagara umukozi wawe basi. Nimero yawe narayibuze, byari binsaba ko twapisha kandi. Kubera wari utazi na namba yanjye mu mutwe kuko? Ntabwo nawe ndakayifata neza. Waranshushanyaga wallahi. Oya, ntabwo ari ukugushushanya pe, ndagukunda kandi nawe urabizi. Nibyo, byizera tu. Byizere kuko nibyo. Ubwo rero ugiye kubinyereka aho tubonaniye. Nta. Ugiye kubinyereka, agiye kugushakira agafone ukigitaho umpamagare tu. Nta kibazo rwose, aho upfe kukazana nzabikora pe. Sawa, ndagashaka, nzakaguhereza ujye umpamagara. Nta kibazo. Bayo banagufite. Gucakira phone nyine, tuzaba tuvugana kuri phone. Oya, byo wikwirushya, izo ni inshingano zanjye kubikora. Inyuma y'iminsi 3 uzabona kubona phone yawe. Ntaribi rwose. Kanama tube tugiye. Bimeze gute? Ariko sha wajya urakira n'agakizwa wa mwana. Umunsi umwe hari uburyo Imana izaza ikagutungura, igasanga basi umeze gutya. Ko si umwana wamvuga nahise mvuga yuko icya mbere Imana, iyo mana uri kuvuga urayizi basi? Imana se? Ariko si bro, bariya baji baduhaye ikiraka ko ndi kubona kigiye kuba ingabo, kaduhamagara rwose nyir'umwana, noneho aduhereze uno tuzacu tujye tuganira rwose Uko bikwiye kugenda kabisa. N'ingumi bari ukomereza ejo bundi nigeri cyane kiba mana usenga. Umva mwana, umva sha, reka nkubwire, sibyo? Buriya ngo ukuntu uba mu cyaha, uwo mugani wari uwuzi mwana? Ariko bro, urankunda cyangwa? Umva, reka ubwire, buriya igiti kigorwa kikiri gitoya. None niba ukiri mu myaka 20, gangukishijeho agashyi nyine ngugora neza, numara kugira imyaka tarane, buriya uzajya uraba nyine wabyibye, nzegera ngukoze agashari. Ariko bro, kwifata ute kwe ubwo si kureba wahana umwana ukamuhana kuriya, ntabwo waba unyishe. Ceceka gatoya. Alo? Halo? Bo, uyu mwana wawe ntagomba gutanga amafaranga tumuguhereze. Umwana wanje ushaho namwe mutagiye muriyunguza buriya. Tuguhaye iminsi 2, waba utarazana amafaranga, umwana wawe ukazaza kumufata ari uduce, ukamusanga muri morgue. Buriya murahangara nje umwana wanje mukamutwara. Okay, iminsi 2 gusa, 2, watinda umwana wawe ukazamusanga ari umurambo. Mwamutumwe nande se? Ako buriya indiscipline kweki zikomeje kugwira kweli. Okay, sawa. Okay. Sawa muvandi. Ibintu byari bigenda neza ntari. Neza tu. Uba waragiye ugatwanga man, wowe vipi, nta mutima w'ubuntu ugira man? Reka rwose, akazi mba afite ubu kayobewe. Akazi kisi musitaramu katuma abantu nyine utabitaho, biba bigenda ute man? Akazi kacu urebye tuboneka muri wikende gusa, kandi nabwo tuba dufitemo amasaha 24 gusa, tukaba twagiye. Ariko man, ko numvishe ngo ubu ngubu usigaye umeze neza, ubu ngubu ngo wungutse umubebi, umugirlfriend, usigaye umwifungaho bye. Wowe nyine kuba utamubwira nk'iniga yanjye man? Umwana ndamufite man. Aratwika? Aratwika, Aramurika. Bose baramurika. Umva wowe man, wowe nzi yewe kajama na kaja, umva, ariko se man, ko utari kumubwira, ateye neza nk'igisabo inyuma ye, imbere hose ariyo men. Ariko se man, uko ubizi twakwiha nabi mwa abantu natwe tuba dutwika gusa. Mbega nyine namwe muri ibyamamare. Subizi se. Ewe gajama ndakajya. Mana yanjye, ubwo se uyu mugabo nta myaka ari njye uri inyuma y'ibi byose, anashimuse umwana we, buriya ntazanyira inzara ko ibintu nabikoreye gusa, amafaranga ndi gushaka nzayabona gusa nije polisi. Ariko se ubundi wabereka nkamugarurira umwana we? Aha, ariko sha ntaribi, yari amafaranga ngomba kuyabona nkayamurya. Nta kuntu yaba abonye akazi ngo ahembwe miliyoni 100, ngo nangiza ngo mbone na miliyoni 30. Ah, never possible, no. Umva chéri, bo nonaha rero ndagiye, ngiye kubohoza umwana wanjye. Mbese umugabo Sinzi. wanjye ntabwo arakwica? Ariko chéri, buriya wari ubizi neza intambara narwanye muri Pakisitani, South Africa, muri Europe? Ni gute abapeti bo muri karitsiye bahangara bazi karitsiye nahitana umuntu walahi. Umugabo wanjye, wirinde. Okay, wirigwe amahoro y'Imana muhorana. Uwo mubebe, uwo mubebe nshaka kuzamunyereka gusa nkamubonaho. Oya, si n'ibyo kwirirwa mukwereka iwabo, ntari buriya nyubako izwi na bose. Okay, noneho rero burya rero guca mfite akazi kenshi. Ahubwo reka mbe njomotse, ewana, ubundi nyine tuzajya dukomeza duhure, ewana, uzamunyereka uwo mubebe niba mureka akapfa. Muramenye utazamuntwara ariko. Oya, ntabwo nabikora. Sawa, niga. Mutsaramu kabisa. Ba nyakubahwa boss, wahamagaye ba bakozi ukumva yuko nyine umwana bakimufite, bagahindura ko nabonye mahindure yagiye kubashaka yarakaye, ugasanga nyine wenda hari bitaba bibi. Kumara twari byamuvuze ibintu bizima, nkabonye kariya kagabo kagiye kirakaje, ariko wakawe umunsi umwe. Boss, ariko aratwika. Ah. Aratwika n'umusirikare. Aranzusha kwirukana umusange. Karakari cipa hasi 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 ku mucanga. Shut up. Ado? Kisha muranyumva? Umva. Ahantu mwari muri muhindure. Nabonye kagabo kaje kari umujinya, agira ngo umva muhindure mushaka kandi ahantu mujya abashaka babure. Ari amafaranga ndabizi ntabwo yayazanye, urumva? Aje kubi afite no guhamagara polisi. Ahubwo mwebwe muhindure. Chéri, Steven naragenda mushakisha ndamubura, sibyo? Ariko reka nkubwire, urazi ya kabiri nzasubirayo siko nzamubona. Ariko chéri, amaherezo mbona uriya mwana tuzamubura burundu. Oya, nk'umuntu nganje umusika, ariko wagira uranyemera mwana, buriya sibyo? Njyewe ubwiye nagwanye ahantu henshi cyane, ntabwo upfaga kubyemera, ariko buriya ziriya mayibobo nzazijya umwana we wigira ikibazo nzamubona, sibyo? Wigira ikibazo nzamubona rwose, biriya ni ibintu byoroshye cyane kumubona. Boss, ko ndi kubona uriya mubebi wamurebye cyane, uri kumurebana amaso y'impuhwe, buriya wamukunzera? Man. Namukunze, nabonye ari birimo fresh. Boss, utavuga uriya mubebe afite umusore umutereta, ni nigga yanjye, afite imikandara black, red, ni mubi cyane. Ariko sha, nubwo ntabwo uramenye. Uzi ko ngiwe ku ngufu negiye mu Budage, Amerika, mu Bushinwa, Japan. Ngewe utazi kweli. Boss. Mama, mama, mva nkubwire, ngiwe mereze iminsi 2 gusa. Umunsi umwe dufite nambaye. Wapi boss, nta namba ye mfite, nta namba ye mfite. Okay, kugira ngo ubyemere no kazi nkwereke. Kazi gato nkwereke. Nyemeze boss. Uretse nkwereke. Aba boss ngo bara Sawa, maka niba nakugoye. Icyo byagutwaye. Okay. Okay. Nyine ntaribe kugira ngo guhamagara nyine tusibya. Yes. Amahindure meze bite? Twari tumeze neza, boss. Misi myinshi wagize amahirwe. Amahirwe byo byaje gukunda rwose pe, kandi nawe warabibonye. Ndabona agapira kawe ari neza cyane. Utu dupira baje kutuduhereza ubwo twarangizaga ingando nyine, amashuri yisumbuye. Menya nibwo wagize amahirwe gutsindira akazi wabonye. Akazi ko rwose pe, byose mbikesha amashuri nize, kubera ko wabonye ko hari benshi cyane byanze tu. Ariko bose uratwika, uratwika. Man, turakabye. Yewe ga ndakati. Genda renze. Man, ubundi ngenda ndi umwe muri ba bose bavuze. Ndi umwe ku mubumba. Umwe bavuze yampa. Sinkubahaye iminsi 2. Ejo uzabibona. Ghetto. Ewe ga. Man, ngenda twika. Ahubwo n'ejo ugashyira mago. Man, njye bose bavuze. Ewana boss, uratwika kabisa. Ahubwo reka tube twicomokeye. Ntari. Buriya muzongera kubona, murabonana tu, ntaribi. Okay, ubwo warakoze neza akazi ukageze. Bo. Urebye akazi ntabwo kari karagatangira. Mu minsi ishize naje kugira ikibazo k'akana kanjye gatoya wabonye mu rugo. Ibirara byaraje biragafata biragatwara. Ninde wamushimuse? Okay, amahindure. Yego. Uze kwihangana ku bibazo byabaye. Yego. Bitarenze umunsi umwe.